tariki 25 mu Rwanda nibwo ibyo twakwita nk'ibitangaza byabonekeye u Rwanda. Nibwo ishusho irimo Yesu Kristo tuzi yaje kuboneka mu kirere, ndetse iyo shusho yari ikikijwe n'abamarayika 6. Benshi muzi kwa Nyirimpuhwe, twese itariki tuzi idahinduka duhurirayo. Ubwo imbaga z'abaturage nyinshi cyane, korali zitandukanye, abakristo batandukanye bari bahateraniye baje kureba ibitangaza. Benshi bicuzaga ibyaha byabo buri kanya. Kwa Nyirimpuhwe wahafata nk'inzira igana mu ijuru, kubera ko uwanyoye amazi yaho cyangwa agakora ku ishusho ya Bikira Mariya ngahava ibyaha byose bimuvuyeho. Ubwo benshi bari bategereje mu kirere kureba ikivamo, aribwo iyi shusho yabashije kugaragara cyane. Reka turebere hamwe muri ino video, turebe koko uburyo ino shusho ya Yesu cyangwa ya Yezu uko wabivuga kose yaje kugaragara ikikijwe n'abamarayika bakomeye cyane, ndetse bafite n'inyenyeri ndetse n'utundi dukoresho nyine tugaragara ko ari abamarayika, ndetse bambaye n'amakamba ngarabagirana cyane. Buri wese nahanga amaso hano mu kirere, twitegeze turebe koko niba ibyo bavuga ari ukuri, kuko nanjye ubwanjye nemeye. Nabizi ukunda gusenga, nanjye nkunda gusenga, twese dukunda gusenga. Umwami dusenga n'umwe, nuko imyumvire atari imwe. Gusa ubwo abantu benshi bari bategereje hano mu kirere, benshi barategereje bigera nk'aho ari 11 z'umugoroba. Bikimara kugera 11 z'umugoroba, nibwo abantu benshi batangiye kubona ijuru ritangiye gufunguka. Buri wese atangiye kuvuga amagambo menshi, ndetse avuga n'ibintu bitandukanye. Kwa Bikira Mariya wahabona ibintu byinshi bitandukanye, ndetse ibikoresho bitandukanye, ndetse n'ibintu utayizi ubona, ndetse amazi mera yera, ndetse ngo iyo uyanyoyeho usigara mu mubiri wawe hameze neza, hatandukanye n'uko utari umeze. Ikindi, iyo watuye ibyaha byawe wagiye kwa Nyirimpuhwe, uvayo wumva wabaye umwere, ndetse wababariye n'abantu bose. Benshi bateye udutebe, abakecuru babazanira intebe, kubera ko ntabwo umukecuru yapfukama amasaha agera muri 3 cyangwa 5 agitegereje igikorwa nk'iki. Twese twarubamye, dushyira imitwe hasi ndetse n'amaboko hasi, tuvuga ati Mana tubabarire ibyaha byacu. Twese twarategereje, kandi cyane. Mu bintu byose uri bubone hano ntibigutere ubwoba cyangwa se ngo wikange, kuko Yesu cyangwa Yezu yongeye kugaragara u Rwanda, yongeye guhagarara ashumangira yuko akunda u Rwanda cyane, ndetse mu mahoro. Ngaho buri wese nahanga amaso mu kirere, arebe hejuru, yitegereze neza, arebe ikigiye kuhava. Kandi gikomeye cyane, iki nicyo gitangaza cya mbere ugiye kubona kuva wavuka, kubera ko igitangaza nk'iki ngiki nta handi hantu kigeze kiba, usibye mu Rwanda gusa. Ishusho ya Yesu igaragaye n'abamarayika 6 bamukikije, ndetse n'intama 6 nazo zari ziri hasi. Sinzi icyo byari bishatse kuvuga, ni nk'aho kuvuga ngo Imana yacu yongeye igaragara mu mahoro. Twese rero twicuza ibyo twakoze, kubera ko Umwami Yesu cyangwa Yesu Kristo yongeye kugaragara u Rwanda, nyine araruhagarikira, ndetse n'umucyo wera. Hano mubona iyi foto cyangwa iyi shusho mubona, niho ibi bicu byatangiye gutandukana, bitangira kwiremamo ishusho ya Yesu, kandi buri muntu wese yabonye ari byiza cyane. Benshi bakomeje kwibaza amagambo menshi, bavuga ati ibi ni ibiki? Komeza kwihangana ureba hejuru, kandi uko gukora subscribe, share, comment, like, kugira ngo ubashe kugira ngo ujye ukurikirana buri nkuru zanjye zose. Ngaho reka mbaho umwanya mutegereze, nturambirwe kureba, kuko nurambirwa uragenda utabonye Yesu Kristo n'abamarayika 6 n'intama 6, ndetse
bagaragiye ndetse n'umutekano ukomeye cyane wari uhari kugira ngo hatagira umuntu ugira ikibazo.